reka twakire abantu bari hirya no hino bakurikiye iyi televiziyo igihe cy'ubuntu. Uyu ni wa mwanya tuganiriraho ijambo ry'Imana. Iyo duhuye turi abana b'Imana tuba twumva twasangiza isi yose abantu bumva runo rurimi tuvuga, tukabasangiza ibyanditswe byera, tukabasangiza ibyo twahawe n'umwami kumenya. Nakiriye abantu muri kubona imbere ya kamera, giye uri kuvuga nitwa Nkuranga François, abandi murabamenyereye ariko kwivuga ntacyo bibatwara. Ndaza kubasaba bivuge duhereye kuri uriya mugabo mukuru cyane wambaye ishati y'umweru, narangiza nuriya nawe atwibwira ni karibu. Imana ibahe umugisha cyane. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Bene data bakundwa bari mu mpande z'isi zitandukanye, navuga ngo shalom shalom. Amazina yanjye ni Rwagatare François Xavier. Ntangiye kuba umusangwa hano kuri iyi televiziyo. Rero umwami Imana yashimye ko twongera kubana namwe kugira ngo dusangire ijambo ry'ubugingo, ari wa mutsima w'ubugingo Yesu yatubwiye ngo umuntu azarya akazabaho iteka ryose. Yesu rero abaho umugisha mwese, turabakunda. Nanjye ndabasuhuje, nitwa Migisha Emera pe. Imana ibahe umugisha. Amen. So reka rero dutangire tuganira ku byanditswe byera, ariko ndaza gusaba Xavier n'ubundi atangira dusengera Imana. Noneho andariwe udutangiriza ikiganiro. Ni karibu. Amen. Reka dusenge dushima umwami wacu Yesu Kristo, kuko nuwo gushimwa ibihe byose. Umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye, tugushimiye ishimwe rikomeye cyane ko watanze ubugingo bwawe ku bwacu mwami. Iryo ni ryo rembo ry'irishimwe dushima, kuko aho ngaho niho twaherewe uruvugiro mwami Yesu Kristo, kuko amaraso avuga ibyiza kurusha Abeli, ayo niyo yaduhinduye kuba ubwoko no kuba abami n'abatambyi mu bwami bwawe. Turagushimira data mwiza, duciriye bugufi kubwo kwawe gukomeye, kugira ngo twigishwe nawe kandi duhazwe nawe, kugira ngo data mwiza abatwe bari hano na bene data bari mu mpande zitandukanye mwami, kugira ngo duherwe ubuntu mu ijambo ryawe, kugira ngo dukuzwe naryo kandi duhagurutswe naryo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Yesu abaho umugisha cyane. Uyu munsi nifuje ko tusangira ibyanditswe byera, ari ryo jambo ry'Imana, kuko Paulo yandikira Timoteyo yaramubwiye ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, ngo kandi bigirira umumaro umuntu wo kumutunganya no kumweza no kumuhanira gukiranuka. Rero niyo mpamvu ngira ngo dusangire ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana. Yesu aganira n'umusamariya yaramubwiye ngo Imana ni umwuka. Rero nimba ibyanditswe byera byarahumetswe n'Imana, ubwo byahumetswe n'umwuka, ari wo mwuka w'Imana. Imana rero yishimiye kuganira natwe, yishimiye kuganira natwe iciye mu mwuka wayo wera cyangwa se mu ijambo ryayo, kugira ngo dutunganywe n'umwuka wayo kandi tugirirwe neza n'umwuka wayo biciye mu ijambo ryayo. Reka rero dusangire ijambo dusanga hano mu Bagalatiya ibice 3, kugira ngo turusheho kumenya, turusheho kunguka, twunguwe n'umwami wacu Yesu Kristo. Reka duhere ku murongo wa 10 w'igice cya 3 cy'Abagalatiya, nubwo wenda insanganyamatsiko cyangwa se icyo nshaka ko tuganiraho kiri mu ngo hepfo gato, ariko ndagira ngo mwene data dusomera here ku murongo wa 10 ndamubwira kugeza nko ku wa 12. Abagalatiya igice cya 3 umurongo wa 10. Yego. Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko ni ibivume. Yego. Kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore. Yego. Biragaragara yuko ari nta muntu utsindishirizwa n'amategeko imbere y'Imana. Kuko ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Amen. Nyamara amategeko ntagira icyo ahuriyeho no kwizera. Ariko rero uyakomeza azabeshwaho nayo. Amen. Yesu abaho umugisha cyane. Topiki cyangwa se nshaka ko tuganira ni ku murongo wa 12b. Hano Imana iravuze ngo nyamara amategeko ntagira icyo ahuriyeho no kwizera. Yego. Ngo ariko rero uyakomeza azabeshwaho nayo. Hano haravuze, Paulo aravuze ngo uyakomeza azabeshwaho nayo. Yego. Kandi isezerano nanone tukabona ari ryo
ari ryo kwizera, kandi akaba ntaho bihuriye, kandi akaba ntaho bihuriye, amategeko ntafite ikintu ahuriyeho na gito no kwizera. Yego. Ariko Pawulo aravuze ngo uyakomeza azabeshwaho nayo. Ese mu by'ukuri byaba bishatse kuvuga iki? Ko turibaza none se kuki avuze ngo uyakomeza azabeshwaho nayo? Ese yaba ari indi shortcut cyangwa inzira zaba zibaye ebyiri? Kuko hari ukubeshwaho no kwizera, kuko ibyanditswe bivuga ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Tubonye mu kubaho kumwe tubeshejweho n'iki? No kwizera. Ariko Paulo yongera avuga ati ariko ukomeza n'amategeko nawe bizamugira gute? Nawe bizamubeshaho. Aha, ikibazo rero kiri hano. Ese mu by'ukuri kuki Paulo avuze ngo uyakomeza azabeshwaho nayo, kandi ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera? Kandi byombi Paulo abivuzeho nk'ibyo akotinga, kuko haba kuki niwe wavuze ko ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Noneho kandi nanone arongera akotinze mubare w'ingo uyakomeza azabeshwaho nayo. None rero tugira ngo turebe cyangwa dusangire n'abadukurikiye, uku kuyakomeza kutubeshaho nuko gukiranuka kutubeshaho. Mu by'ukuri igice cyinshi cy'abakristo cyangwa se cy'abantu turi kumwe nabo nabavuga mu by'ukuri ko tugomba kubeshwaho no kwizera. Kandi uko niko kuri, kuko niryo sezerano ryahawe Aburahamu, ryari isezerano ry'urubyaro, nko kuvuga umwe ari we Kristo. Aha, ariko kuki Paulo avuze ngo uyakomeza azabeshwaho nayo? Azabeshwaho nayo ati ese ni indi mibereho Imana igaragaje ya kabiri? Ko tubona ko Imana itwereka ko imibereho ari imwe. Kuki Paulo avuze ngo uyakomeza nawe azamubeshaho gute? Bivuze iki? Uyakomeza azabeshwaho nayo gute, mu buhe buryo? Ni ikintu ngira ngo dusangire kugira ngo twumve mu by'ukuri iri sezerano Paulo yavuze ngo uzayakomeza azabeshwaho nayo. Imana rero guha umugisha kugira ngo dusangirire muri kino amategeko. Ariko dukwiye no kumanza twamenya amategeko ni iki. Yego. Urumva amategeko, Bibiliya ikoresha amaterme menshi. Muri Bibiliya ivuga amategeko harayikoresha commandment, harayikoresha laws, harayikoresha statutes. Ndi kuvuga Bibiliya y'Icyongereza. Mu Kinyarwanda byose byaba traduize gakoresha amategeko. Ari naho bicanga abantu. Hano hose handitse amategeko ugasanga bamwe harayivuga commandments, harayivuga statutes, harayivuga laws, ugasanga bibaye ibintu bimeze muri translation mu Kinyarwanda bavuga amategeko, hose bikavugwa amategeko. None bigasanga umuntu bimeze nk'ibimuvanze. Aya mategeko Paul avuga hano nayahe ubundi kwanza? Kuko urumva urabona dufite amasezerano abiri. Dufite amasezerano abiri, isezerano ryo kuri Sinayi n'iryo kuri Siyoni ku Golgota. Isezerano rya mbere rikaba rishobora kwitwa isezerano rya kera, rikongera rikitwa amategeko. Ubona tujye tunagashyiramo n'aka abantu babimenye ko isezerano rya kera ridatangirira mu itangiriro, ahubwo ritangirira kuri Sinayi. Nirishya ntabwo ritangirira muri Matayo, ahubwo ritangirira ku musaraba. Iryo sezerano rya kera rikaba rishobora kwitwa amategeko. Ariko mu kuri ntago handitsemo amategeko 10 yonyine, kuko harimo amategeko ku 340 ingahe, sibyo? Hakabamo n'imihango myinshi yo gukora itandukanye. Ariko byose hamwe nk'isezerano bikitwa iki? Bigahabwa title yitwa amategeko. So Paul nimba avuze ngo ahangaha amategeko ari kuvuga, uko nakari gutandukanya amasezerano abiri, ari kuvuga amategeko nk'isezerano. Sibyo? Aravuga amategeko nk'iryo sezerano. Mu yane magambo ni nkuko hano yanditse mu gice cya mu Bagalatiya nahavuye, igice cya 3. Ahangaha avuze ngo murongo 11 so turiho wa 12, nyamara amategeko ntagira icyo ahuriyeho no kwizera, ariko rero yakomeza azabeshwaho nawe. Ni nkuko yanakwanikaho ngo nyamara isezerano rya kera ntacyo rihuriyeho no kwizera, cyangwa ntacyo rihuriyeho n'isezerano rishya, ariko urikomeza azabeshwaho naryo. Nyamara kandi byanditswe bigaragaza neza ko bidashobora guhesha abantu harya ni Paul kubaho ntibishoboka,
kuko urabona nibyo Yesu avuga handi mwita handi bamujyana handi Satani amujyana akamubwira ngo guhindura amabuye avuga ati ntibishoboka yuko ibyo bintu bishoboka sibyo ntibishoboka. None icyo nicyo ushatse kugira ngo duhuze tuvuge ati ese iri sezerano rya mbere cyangwa se aya mategeko yaziye iki? Isezerano ry'amategeko Paul avuga ngo urikomeza azabeshwaho naryo kandi mu by'ukuri ntabwo ari wowe wari umugambi w'Imana no bizamubeshaho gute. Reka rero twongere dusimbuke tujye hano n'ubundi mu Bagalatiya nkuko wari ubivuze uravuze ngo iri sezerano urabona ko yose ni isezerano aya mategeko uyakomeza hano amategeko avuzwe ni amategeko nk'isezerano nituvuga impamvu nshatse kuvuga clarifyinga kugira ngo mu mitwe y'abantu bimanze bivemo kubera yuko iyo tuvuze amategeko akenshi byumvikana nabi gute. Impamvu byumvikana nabi hari ibihimbano byinshi by'abantu bifitiye gutyo byose byitwa amategeko ariko iyo tuvuze amategeko turavuga isezerano ryatangiye ku musozi wa Sinayi rigahabwa nde? Rigahabwa Mose n'abantu yego ariko rizi isi yose yego kugira ngo akanwa kazi niryo sezerano turi kuvuga. Turavuga icyo iryo Mose yahawe rikubiyemo amategeko 10 rigakubiramo ibitambo rigakubitiramo bya bintu byose yaherewe ku musozi wa Sinayi byose tabernacle byose nibyo turimo tuvuga niyo mategeko yanditse hano. Kandi ikindi buriya ririya sezerano bahawe ry'amategeko hari wenda nka bamwe bajya bavuga ati byari isezerano ry'amategeko bakayacamo ibice ay'ibi n'ibi amategeko 10 ay'imihango ay'ibiki nuko ari amategeko yose bari bayahawe ntabwo icyo yavugaga cyose yavugaga ikintu kimwe kuko nk'amategeko agendanye n'ubutambyi nk'uko bikora ntabwo bari babihawe ntabwo babihawe kubw'abantu byari bifite meaning byari bifite igisobanuro ngo ntabwo biba bintu byose nta byo gukuramo bimwe kuko nta cyakomotse kuki ngo bishyire mu byiciro bati ibi byo byari iby'abantu biroroheje ibi birimo kategori ya 2 ibi ni iby'Imana bikaba nk'amaperimi ari nayo mpamvu buriya bamwe mu myizerere imwe usanga bavuga bati ariya yari amategeko y'imihango yoyo yararangiye yego atari kaya ni amategeko akomeye 10 ati ndetse n'ikimenyimenyi ari mu bimenyetso byari muri isanduku y'isezerano ati nk'ikintu gikomeye nko kuvuga ngo amategeko y'imihango ntaki ati yo kuyarejeta cyangwa se ati byo nta kibazo oya kuko ari amategeko nayo ntiyavuye mu bantu donc ni isezerano rimwe ni Torah yose ni covenant akubiye mu isezerano ni covenant ukoresha ijambo ryiza covenant ni ukuvuga ngo iyo tuvuga covenant ni iki ni ukuvuga ngo ufashe amasezerano y'akazi agizwe na page 5 ugakuramo page 1 ntabwo yaba kiri iki y'amasezerano ntabacyuza niyo mpamvu uvuga ngo amategeko ngo y'imihango agatanya kuyagererejura bayahitwiciro ngo aya ntakemewe ariko yarakemewe ni ukutamenya ni ukuvuga ngo it's a covenant ni isezerano mbumbe nta kigomba rero kugera gute nta kigomba gutakara niyo mpamvu ahubwo nta kigomba gutakara ahubwo uyu munsi gihari cyarasohoye cyaratwikuruwe ariko nta cyatakaye Yesu aguhumugisha kuko urumva iyo uvuze ijambo ngo amategeko mu mitwe y'abantu gita kiba ikibazo kuko urumva korari zigira amategeko y'umuhanda amategeko y'ibiki ukumva umuntu avuze se ko ntitutwarwa n'amategeko none ko umuntu akaba yavuga ati none ubwo rero sintwarwa n'amategeko nzajya mu muhanda nyine ntwara imodoka njyewe ntabwo ngira ute urumva bikaba bibaye ikibazo cyo kudasobanukirwa ijambo ryitwa ngo amategeko ukoresha ijambo ryiza it's covenant iyo uvuze covenant ntabwo biba bikibaye amategeko nko kuvuga ngo wenda ni itegeko umuntu agutegetse ni isezerano ni contract ni scope of contract iri hagati yawe nawe ivaha ikagera icyo nicyo bita amategeko yego amategeko akaba ari ryo bita isezerano nanga igikubiyemo cyose gikubiye mu iki mu isezerano niyo mpamvu nta kanyuguti kaba kagomba kugera gute gutakara katubahirijwe muri iyo contract muri ayo masezerano rero
kimwe wari uvuze cyiza ni ukubanza kumenya icyo bita isezerano. Wenda tugarutse inyuma gatoya hariho ubuzima buvuga ngo twe ntitugitwarwa n'amategeko, nko kuvuga ngo jyewe singitwarwa no kuvuga ngo ni isabato, nko kwireberiye cyangwa se nko kwigomeka ngo ku mategeko 10. Iyo uvuze gutyo ngo ntugitwarwa n'amategeko ushaka kuvuga 10, nanone uba utazi iki amategeko, kuko urumva amategeko yise amategeko nka 1 2 3 4 5. Wowe sezerano ryise paragarafi. Yego, urumva iyo uvuze ngo njye sinkirebwa na paragarafi imwe yo muri aya masezerano, uba utazi icyo bita iki, uba utazi icyo bita amasezerano icyo ari cyo. Ahubwo kuvuga ngo ntitugitwarwa n'amategeko, mu yandi magambo ntitukigenda, ni nko kuvuga ngo ntitukigenda twambaye erinete, ntitukireba turebeye mu birorirori, ntitukiri mu bishushanyo kwa ntitukiri mu bishushanyo, ntitukirebera muri jimeri, ahubwo twarahumutse tu rinete zakuwemo, ubu turareba. Yego, urundi rugero natanga yavuga ngo ntitugitwarwa n'amategeko, ni nk'uko waba uzi umuntu umuzi ku ifoto, ariko icyo gihe yuko mbere yuko mubonana akaba yarakoherereje ifoto, muri uwo mwanya mbere yuko mubonana ahari ushobora kuba referanse y'isura y'uwo muntu ushobora kuyifatira kuki ku ifoto, kuri ya foto, akaba ari ryo nagereranya n'isezerano muri rusange. Ariko nyirayo yavuye imahanga, ifoto igira ite, ishyirwa ku ruhande. Aho rero ukaba utari butagitwarwa na ya foto, ahubwo utwarwa nande na nyirayo arrive. Dore hano ibyo vuga biri hano mu Baheburayo igice cya 10, ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, akaba adafishe ishusho yabyo ubwabyo, ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro, abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye. Imagine iki kintu Paul yise amategeko ahise akita ibitambo. Imagine uri kumva icyo kintu, ikintu Paul yise amategeko. Ongera ugasubiremo neza unigice neza kugira ngo Abayobora igice cya 10 umurongo wa 1 cyumvikane neza, ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo, ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro, abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye. Ndavuze iki kintu Paul yise amategeko, wenda manzane ni excuse ntavuga Paul bakavuga ateze ko Abaheburayo tutazi nimba ari Paul wabanditse. Urumva neza kuvuze ngo ni Paul wabyanditse. Iyo mvuze Paul niyo spirit, nashaka ntaba ari Paul wandikishije intoki, ariko spirit isobanura isezerano rishya. Imana ibitubwira ajya kubatiza Paul, iravuze ngo natoranirije Paul kugira ngo akureho kaya abantu ku maso, yerekana isezerano rishya icyo ari cyo. Spirit isobanura isezerano rishya. N'ubu haje undi muntu akadusobanura nk'ibintu tutari kumva neza, turavuga tuti ni Paul. Ntago Paul ari kuvuga ngo wenda ni umuntu wafashe ikaramu witwa Paul, twe tuvuze iyo spirit. Aho wanengwa gusa n'abateoloji, ariko mu by'ukuri nta wagutera ibuye uvuze ngo ni Paul. Uyu ni Paul, tuvuze Paul nka spirit. Ikindi hano aravuze ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza. Yego, urumva rya sezerano aryisi igicucu cy'ibyiza bizaza. Ya rinete wavuga, ya rinete ya foto y'umuntu navuga ngo ubwo amategeko, nta hantu ntavuze amategeko nko kuvuga ngo ABCD. Yego, nko kuvuga ngo ahubwo afashe rya sezerano ryose, aravuze ngo ryari igicucu cy'ibyiza byendaga kuzaza, akaba adafite ishusho yayo ubwabyo. Yego, urumva n'ishusho y'amategeko ntafite ishusho y'amategeko yayo ubwayo. Yego, ahubwo akarinze ishusho itari yayo ubwayo, ahubwo atwaye ishusho y'undi wagombaga kuza. Mu yandi magambo, ishusho y'amategeko yari itwaye ntiyari ishusho y'amategeko yayo ubwayo, ahubwo yari itwaye ishusho yuzagira gute. Mane magambo amategeko niyo mpamvu Paul yifata akavuga ati amategeko ntashobora gutsindishiriza. Urabona nka hano mu Baheburayo igaragaje neza ko atashobora kweza abantu rwose, siko handitse. Ariko Paul akongera akifata ati none amategeko ni meza. Imagine, urumva wagira ngo araducanze. Amategeko ntashobora kweza abantu pe habe na gato, atarika amategeko ni meza. Wa mugabo ntashobora kweza abantu none ngo ni meza. Ariko ni ikintu cyumvikana. Urabona natwe turi kushushanya, yego,
tugiye kubaka inzu abubatsi turamanza tugakora plan sibyo twamara gukora plan then after tukazagenda tukayimplement yego njye nkashushanya inzu namara kwishushanya nkayirendaringa muri software zacu zose twin motion nkayigira neza ukayibona inzu ikeye rwose ariko iyo nzu ntiwayibamo exactement ariko simbi kandi ni nziza kuko niyizereka umuntu uzajya kubaka ahantu aragenda arubaka hose none ya nzu niyuzura wowe ukaza utazi inzu nzaguha plan ujye ugenda ureberamo umenye iki cyumba ndakata hano ngere mu cyumba cy'ababyeyi ndakata hano ngere mu cyumba muri toilette gutyo none paravuga ati amategeko ni meza ariko ntabasha gukiza abantu imagine mu yandi magambo kuri urwo rugero rutanze urugero rwiza cyane mu yandi magambo nta mwubatsi ubaho nta n'uzabaho ushobora kubaka inzu idafite plan ntibibaho pura rero ni nziza cyane ariko ntiyababwamo habe namba urumva ubwiza bwa pura ariko urumva n'intege nke zayo yego ariko kandi ni ngombwa kandi rwose iyo kubabwamo ntiyabaho hatabayeho iki hatabayeho pura hano urabizi amategeko ni meza ariko ntiyabasha kubeshaho abantu mu yandi magambo nubwo yapura ari nziza abantu ariko ntibayibamo ngo ibarinde imvura n'imiyaga urumva ko dutangiye no kwinjira muri cya kintu watangiriyeho uvuga uti amategeko burya ntahahuriye no kwizera atari kuyakomeza azabeshwaho nayo dutangiye kumvamo ubwiza bwayo kandi ariko dukomeza kwisegura tugiye kumva mu bwiza bwayo kandi turakomeza tunabwumva ariko atari amategeko nko kuvuga ngo 1 2 3 turakuvuga isezerano kuko urumva iyo uvuze amategeko nka gutyo kita kibi kibazo utakaje message uwarangije gutakaza message cyane uwarangije gutakaza message niyo ubwiye umuntu ngo ntitugitwarwa n'amategeko gahita yumva gutyo abarangije gutakaza message y'icyo uri kuvuga umbabarire cyane iyo ndyohewe nkomeza kumva nshyugumbwa ndabizi ko unyihanganira ni nk'uko umuntu wamubwira ngo inzu iyo umuntu akubwiye ngo iyo umuntu akubwiye inzu ntiwumve idirishya tekereza n'umuntu wabwira ngo dore inzu akumva ko umubwiye idirishya ubwo se afasha agace kamwe k'inzu niko yise inzu ahubwo iyo tuvuze inzu turavuga ho inzu yose impagarike yose na compound yose n'ikibanza cyo ibyo byose bibasha kugirira nyirayo akamaro iyo niyo nzu urumva rero ni nko kuvuga ngo iyo tuvuze isezerano ry'amategeko ukaryita paragarafi imwe mu bigize isezerano ntago uba ugafata kuva igice cya 20 akaba ari cyo uhita wita isezerano ryonyine yego warangije kubyica ariko hakaba hari n'ijambo wenda rikoreshwa hamwe Imana imara kubibabwira numva ari mu kuva igice cya 30 ati n'iryo se ry'abaratura ku mabuye sato by'amabuye kuva igice cya 30 na kangahe ayivuga ngo ababwira amagambo y'isezerano ry'amategeko ngo ariyo mategeko 10 babwira ngo amagambo y'isezerano ariyo mategeko 10 yego noneho bigahita bisa nkaho ubwo isezerano ribaye ya mategeko 10 gutyo of course reka ngusubize nukuvuga ngo amubwira amagambo y'isezerano ngo ariyo y'amategeko 10 ariyo mategeko 10 ariko ririya sezerano y'amategeko 10 iryo sezerano ry'amategeko niko biri ni naryo rifatiyeho n'iki mu yandi magambo ni nka heading y'amasezerano uretse ko niyo tuvuze amategeko 10 hari igihe wenda abantu babana bacalenje hari mu gice cya 20 hari mu gice cya 20 cyo kuva hari ahantu ubona ngo itegeko ngo rimwe ngiri ribaye rya kabiri ngiri ribaye rya gatatu ngiri ribaye rya 10 hari ahantu wenda ubibona handitse ngo Imana iravuga ati itegeko rya mbere ngiri yarirangiza akavuga ngo itegeko rya kabiri ngiri ibyo biba mu bantu n'imirongo dufite muri Bibiliya kwanza mu gitabo muri Tora ubwayo ntibamo urumva niriya point yanditseho irira jambo ryanditse ku mutwe w'amagambo yanditse ngo amategeko 10 yego muri Tora nyayo nta yirimo ariko ikindi hano naho babishyize hejuru ku mutwe w'amagambo wenda twahasoma
mu by'ukuri imana ibivuga ubanza wumva wenda tuvuge wenda tukatugemo si mu kuva siho cya 20 habaye ikirangirire kugira ngo mu by'ukuri tubanze twumve ikisezerano cyari mu by'ukuri wumve icyo imana yita isezerano noneho igice cya 20 ku murongo good yego imana iravuga iti umutwe w'amagambo urabona uyu mutwe w'amagambo imana ibwira abisirayeli amategeko 10 sibyo yego ngo ntukagire izindi mana duhere ku murongo wa mbere imana ivuga aya magambo yose iti ndi Uwiteka imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ntukagire izindi mana mu maso yanjye izi ni itegeko niryo tegeko rya mbere byitirirwa ko ari itegeko ni itegeko rya mbere y'Imana ivuze ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye iri jambo uyu murongo urimo Bibiliya yose icyo nicyo nashaka kuvuga uyu murongo Imana ivuze ngo ntukagire izindi mana mu maso nusoma n'irya kabiri urasanga handitse ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe n'ubundi stili ni iri rya mbere risubiwemo ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa igisa hasi y'ubutaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka ngo ntukabyikubita imbere uyu murongo urimo divinite y'ubumana iyi ni Bibiliya yuzuye uyu murongo umwe nivuga ngo ntugasambane uzasanga n'ubundi isubiyemo iki ngo Imana irimo ngo ntugasambane wajya nko muri hose ugasanga baravuze ngo abantu bakabije ubusambanyi ngo ari bwo kwimura Uwiteka kandi yavuze ngo ntukimure Uwiteka ntukagire izindi mana mu maso yanjye urasanga ko n'ubundi ntugasambane na ntukagire izindi mana mu maso yanjye it's the same kubera yuko imana izindi mana mu maso y'Imana nibwo busambanyi exactly already ntukibe uzasanga n'ubundi ari kimwe ngo ntuzagire ute ngo izindi mana mu maso y'Imana zihindutse iki ubusambanyi yes ariko urumva ni rimwe ryakomeje kugenda rijya gute ridetawa rishyirwa mu ki kubera ko rimwe niyo mpamvu buriya ijambo ry'Imana rivuga ngo kamuge kano kantu Imana ivuga ngo kuri kino gitabo ku ijambo ryanjye ngo ntihazagire ugabanya cyangwa ngo yongere kubera iki kuri Kristo uzamuvuga uko atari yongereye cyangwa agabanije atazagirwaho n'urubanza ruri muri kino gitabo ni kuri Kristo nivuga ngo ijambo ry'Imana buriya ijambo ry'Imana umurongo umwe wa Bibiliya unganya agaciro n'undi wa Bibiliya yego urimo urabyumva neza iyo ushaka kuvuga ahubwo kuko turi abantu Imana yakoresheje metodoloji nyinshi tubwira ariko umurongo umwe urimo agakiza kose uko rega ntabwo igira amagambo abiri ni ijambo rimwe iravuga ngo ntabwo yavuze kenshi yaravuze biraba ntabwo ikivuga Imana ishimwe cyane Imana yaravuze biraba kandi ijambo ryayo niyo mpamvu buriya tunavuga ngo Bibiliya ntabwo igira gute kivuguruza impamvu itivuguruza se nuko ijambo ry'Imana ni rimwe impamvu itivuguruza nuko nakubwiye ngo umurongo umwe ungana n'undi kandi wose uvuga kimwe n'undi uvuga Yesu ubundi nta kindi niyo mpamvu itivuguruza nuko atari imirongo myinshi yavuzwe n'abantu benshi ni umurongo umwe yego niyo mpamvu itivuguruje niyo mpamvu rero ubwo nari nkakomeje ngira ngo tubaze tuti aya mategeko yaje sibyo nitwumva amategeko wenda urana hano handitse ngo ngandi mategeko yego urumva ngandi mategeko ukavuga ati se hari aya mbere hari andi mategeko hari andi mategeko hari andi mategeko ukagira ngo wenda abaye menshi kuko urabona ngo ntukabyikubita imbere aribwo busambanyi ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ngo ndi Imana ifuha muhora abana gukiranirwa kwa base nkageza kubuzukuruza b'abanyanga noneho rero ngo ntukavugire izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka Imana atazakubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye ngo wibuke kweza umunsi w'isabato bakarigira icya kangahe irya kane ariko noneho uyu munsi w'isabato uri mu kutiremera ibishushanyo bigize gute uri mu kutabangikanya yego usanga ari kimwe
usanga ari kimwe yego kuko rimwe ririmo byose none se urumva kweza umunsi w'isabato harimo kutabangikanya Imana itegeko rya kane rirasa n'irya mbere ariko turyise irya kane kubw'abantu kubera yuko twebwe tugira ukuntu tugira aho dutangirira tukabara tukagira naho duherera twaryise irya kane ukurikije uko statement imanuka ni ukuvuga nk'iza statement iza kumanuka iturutse ukundi usanga irya kane ryari kuba turimo turigita irya 10 icyo twitaga icyo hano twasobanura impamvu tugarutse hano mu kuva twavuga irya sezerano ngo ry'amategeko 10 karakana ngo bashyiraho amagambo y'iryo sezerano ngo niryo mategeko 10 wenda bitumvikana ko wenda ari amategeko nka rimwe kugera ku 10 ahubwo dongo yabahaye fullness y'isezerano yabahaye umwuzuro w'isezerano yabaye fullness yabaye umwuzuro w'isezerano haleluya kuko urumva iryo sezerano ryo tugiye kukomerezaho ubundi ryaziye iki kuko Paul aravuze hano mu Bagalatiya bavugaga wazanye uravuga ati biranditswe ngo amategeko nta cyahuriye no kwizera tumanje twa detail kugira ngo byumvikane iryo sezerano iyo myumvire yose urumva nkongereho gatoya urabona Bibiliya igaragaza neza yuko amategeko yahawe abayisirayeli sibyo tubisomye muri Bibiliya ariko ugasanga wenda nk'amategeko nko kuvuga wenda imyitwarire ugasanga wenda muri Isirayeli umuntu wabaga yakoze ikosa wasambanye bamuteraga amabuye ugasanga no mu Rwanda umuntu wenda yabaga yasambanye yatwe nk'ikinyandaro bakamuruha ugasanga nko muri sharia barabatera amabuye naho ugasanga bimeze nkaho bisa ugahita wumva ko amategeko ni ikintu kiri so vast ni ikintu kiri so vast ni imitegeke nkundera jambo rivuga ngo ni imitegekere y'urupfu bene magambo nibyo bintu byose byo birenze isezerano rya mbere Bibiliya igaragaza ko ryaziye abantu urana kwa Hagari yari umuntu kugira ngo Hagari ajye kubyara Ishmaeli ntago ari igitekerezo cy'Imana ni igitekerezo cyatanzwe nande na Sara sibyo kandi urabizi ko Hagari mu Bagalatiya igice cya 4 ashushanya isezerano rya mbere ari ryo mategeko noneho Sara akaba ari umugore ubushize twaranabivuzeho turi kubivuga cyagiye tuvuga ukuntu umugore yari we wakoze icyaha ariko nanone isano ryo gucungura rigaturuka mu mugore tukabona ko umugore ari umuntu sibyo noneho umugore niwe wizaniye Hagari sibyo akubona kumva umugore niwe wizaniye Hagari bene magambo isezerano ry'amategeko ntiryaturutse ku Mana ahubwo ryaturutse ku bantu umva ko birenze cyane byaje ku bwabo Imana niyo yaritanze ariko ku bw'abantu tugiye kumva cyumvikane neza rwo tugiye gukoresha icyanditswe byaje Imana yaritanze kubw'abantu kuko isezerano ry'Imana ryo ni rimwe kandi ntirihinduka niyo mpamvu uzasanga imico irimo ukunda gusanga nubwo ryatanzwe n'Abayisirayeli ariko mu mitwe y'abantu hafi ya bose bo ku isi bijya guhura kuko ngo yarihaye iki umuhuza w'abantu n'Imana kandi rero nkuko wari ubikomojeho isezerano ryahawe abantu isezerano ry'amategeko ryahawe abantu kuko ryaje kubw'abantu kandi rizanywe n'abantu rizanywe n'umugore kuko umugore ariho wagize ute wayobejwe isezerano rero nkuko wari ubivuze reka dusome icyanditswe hano mu Bagalatiya twumva impamvu y'isezerano ariko tuza kugaruka no kunsanganyamatsiko y'umuntu kuki uyakomeza azabeshwaho nayo niho tugomba kuguyamo kugusha hano mu Bagalatiya ibice 3 tugiye kureba ku murongo wa 18 ngo kuko iyo umurage uva ku mategeko waba utakivuye ku byasezeranijwe ariko dore Imana yawuhaye Aburahamu umusezeranije yamuhaye umurage umusezeranije ngo none se amategeko yazanywe n'iki urumva tugiye kwibaza ngo none se amategeko yazanywe n'iki kuko twabonye mu Baheburayo ko adashobora gukiza abantu kuko isezerano ryari ry'urubyaro nko kuvuga umwe ari we Kristo ko ari ry'Imana yasezeranye Aburahamu kandi tukaba tubona ko tuzabeshwaho no kwizera
amategeko yo kandi yaziye iki kandi Pawulo akavuga ngo azabimubeshaho kandi ko yaje na nyuma kwizera gusanzwe guhari. Yaje kwizera gusanzwe guhari kuko isezerano ryari ryaratanzwe rihabwa Aburahamu aza nyuma y'imyaka 430. None icyanditswe kirabajije ngo none se amategeko yazanywe n'iki? Aricyo wari ugiye kuvuga ngo rero amategeko yaje kubw'umugore. Amategeko yategetswe hanyuma kubw'igicumuro kugezaho urubyaro ruzazira. Haleluya. Urabona ko amategeko yaje kubw'iki? Kubw'igicumuro, kubw'ibicumuro by'abantu, kubw'abantu kugezaho rya sezerano rizazira. Mu yandi magambo Imana yari yasezeranye isezerano ry'urubyaro ari we Kristo. Ariko anatanda kugira ngo isezerano ritaza riri premature, kugira ngo umucunguzi ataza ari premature mu gihe cy'amezi 9, mu gihe cy'urubyaro dutegereje ko urubyaro, urumva nimba umugore asamye harimo periode yuko abyara. Noneho muri ya periode y'amezi 9 dutegereje urubyaro, umugore akora ikosa rikomeye, akora amahano. Akoze amahano Imana iravuga ati mbo periode yuko mbere yuko nubwo dutegereje ko amezi 9 agera, ariko nanone ntabwo twaberekera gutyo. Imana n'urukundo cyane, ni ukuvuga ngo muri rya sezerano ry'urubyaro riza, kuko ntabwo ryagomba kuza ritashyitse, ryagomba kuza igihe gikwiriye kigeze, amezi 9 yuze kugira ngo umwana agere ate. Ndimo ndakoresha rangaje kugira ngo dusangire n'abatwumva bikumvikana. Noneho umugore rero azana ishyano, azana igicumuro. Yenjeje igicumuro rero ngo yategetswe hanyuma kubw'igicumuro kugeza ku rubyaro ruzazira. Mu yandi magambo yabaye uruzitiro ruhawe wa mugore. Urumva ni nk'uko tujya kwa muganga ukaba ufite transfer wenda yo kujya mu Buhinde, uvuga ati ufite transfer yo kujya mu Buhinde, ukavuga ati ariko ibitaro bimwe byo mu Rwanda bikavuga ati mu gihe utegereje kujya mu Buhinde reka tube tuguhaye imiti zabigufasha kugeza igihe uzagera hehe mu Buhinde. Ntago bavuga ngo genda ngo utegereze iyo miti bigufasha anatanda yo kugera ku buvuzi inyabwo. Uko niko rero isezerano ry'amategeko ryagize gute ryicometsemo, ariko ritari ryo mugendererwa, kuko isezerano ry'urubyaro ryo ryari risanzwe rihari, ryasezeranijwe Aburahamu n'urubyaro. Uko niko isezerano ry'iki ryatanzwe hanyuma kubw'igicumuro. Wakomeza noneho ariko wenda reka baritandukanyeho gato rako wari uvuze kuko kujya mu Buhindi kuko iriya miti baguhayo basi ibikugabanyiriza ubukana. Ariko iri sezerano ryo ntabwo ryaje wenda kugira ngo ridufashe gukiranukaho gato, ahubwo ryaje kugira ngo akanwa harya ni mu Baroma 3 akanwa kazibwe na n'umuntu wese yemere ko cya gicumuro cy'umuntu gihari. Mu yandi magambo nkunganiye, ntabwo wa nk'umuti wowe ubwawe utemera ko urwaye. Ni ryaje kugira ngo ryemeze umuntu yuko yagize ate cya gicumuro cyabaye. Kugira ngo ryemeze umuntu kakeneye Yesu, kakeneye Imana. Exactement. Mu Baroma ibice ni ibice bitatu. Igice cya gatatu cy'Abaroma guherera ku murongo wa 19. Yego. Tuzi yuko iby'amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo kugira ngo akanwa kose kazibwe. Kandi ari abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Akanwa kose kazibwe. Abantu bari munsi yose nibajya kwikompara n'amategeko basange ntibishoboka. Ntibishoboka yuko bakiranura. Kubw'igicumuro cya wa mugore Imana yamuzaniye yahise ishyiraho iryo sezerano ry'amategeko kugira ngo umugore akanwa ke kazibwe, amenye ko yagize gute yakoze icyaha, yacumuye. Niyo mpamvu ari ry'isezerano ryatanzwe hanyuma y'iyo myaka 430 ngo kugira ngo akanwa kose kagire gate kazibwe, ngo kugira ngo abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo aka kanwa ngo amategeko yacu ngo ibi byose ngo twarwa nayo ngo kugira ngo
amategeko ibyo avuga byose abibwira abatwarwa nayo. Urumva? Abatwarwa nayo ngo kugira ngo akanwa kose kazibwe, kuko kandi abari mu isi bose batsindirwe imbere y'urubanza, imbere y'Imana, n'urubanza imbere y'Imana. Kubera iki? Nuko ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko bose bakoze iki? Ibyaha. Ntibashyikira ubwiza bw'Imana. None rero isezerano ry'amategeko hano baravuze ngo tuzi yuko amategeko ibyo avuga byose abibwirwa abatwarwa nayo. Urabona ukuntu agiye kutubeshaho. Urabona ibyo avuga byose abibwirwa abatwarwa nayo. Kuko iyo twarwa nayo ubuhiriwe. Kuko hari ikintu kiba kigiye kubaho. Ngo kugira ngo akanwa kose kagire gate kazibwe. Kuko kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere yayo. Kugira ngo isezerano niriza uvuga uti wow. Kuko amategeko ngo niyo amenyesha icyaha, amenyekanisha icyaha. Paul aravuga ati sinarinzi ko kwifuza kubaho yego atari hazi itegeko rivuga ngo ntukwifuza. Nyamara suka atarafite kwifuza ko ari guhari. Ariko itegeko rije kwifuza kose gukorera muri njye. Yego. Ariko ntabwo ari kuvuga ko iri tegeko ari ryo riremye kwifuza. Ahubwo rimenyekanishije kwa kwifuza. Noneho kwifuza gukorera muri njye ndatsindwa, ndavugana none ndarangiye. Utsindwa n'urubanza imbere y'Imana. Umva ko amategeko yo ni umushorera. C'est pédagogue. Yes. Ni uruzitiro. Ni umushorera ukomeza. Umushorera ushorera abantu kugira ngo abageze mu buzima. Sibyo se? Ubwo urumva amategeko yo ashorera umuntu akamugeza mu buzima. Aragushorera kugeza ubwo akanwa kose kagira gate kazibwa gate rero. Mu yandi magambo nuko mu mategeko kugeza ubwo ubonamo ishusho yande Yesu. Ubonamo ishusho ya Yesu. Ubona ko hari umuntu burya aya mategeko byanze kunza ari kunyereka ariko ntari kumenya. Nuko ubonamo mu bikezi muri ya rinete nuko ubonamo nde Yesu. Ubonamo Yesu. Nibyo handi Yesu avuga. Uko niko rero agushorera, uko niko ububeshejwe. Urundi rugero tugarutse inyuma kucyo tuyize gutanga. Babere gutanga wenda ngero nyinshi ho gatoya. Mu yandi magambo ku muntu utazi mutarabonana. Yego. Ni byiza cyane kuba waba ufite ifoto ye. Uteganya guhura nawe. Ariko uyu muntu ufite ifoto n'udafite ifoto baratandukanye cyane. Ni byiza cyane kuba ufite ifoto y'uwo w'inshuti yawe mutarabonana. Ariko ni bibi cyane kuba wagumana ifoto ya wa mukunzi wawe kandi yaraje kugira ngo mujyane isezerano ry'ubudatandukana. Isezerano urumva hari uwavuga ati ariko se ubwo aje atubwo se nayibika kubera ko abazongera akagenda uyu. Nuko isezerano ry'urubyaro nuko ryaje kugira ngo ribane natwe iki? Biranditswe ngo bombi bazaba umubiri umwe. Yego. Iraje cyane ko ragisoma. Mu Befeso chapter. Reka no mwitangire igice cya mbere. Mu nicyo kizatuma umuntu asiga se na nyina. Yego. Bakaza kabana n'umugore we. Akaramata. Ntiraakavuga ngo ni umugore uzasiga se na nyina. Yego. Kuko hari igihe abantu babivanga ngo ni umugore uzasiga se na nyina. No, haranditse ngo nicyo kizatuma umuntu asiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata. Mu yandi magambo umugabo niwe waje. Yego. Asiga byose aza kubana n'umugore we akaramata bakaba umwe. Urumva impamvu se nta mwanya wari wo gusubirayo. Urumva impamvu noneho rezo ya wa mugore wo guhita atazongera kureba kuri ya foto iteka. Kuko umugabo noneho barabana akaramata. Bagiranye isezerano ry'iki? Ryo kubana akaramata. Rero ntiwa warasezeranye isezerano ryo kubana n'umugore wawe akaramata ngo hanyuma ngo muzagire gute ngo ukomeze ugire n'ifoto yo gukomeza kujya uyigenda. Urumva rero ibyiza ibya wa mushorera urumva ko uyakomeza azabeshwaho nayo. Kuko kuri akanwa kose kazibwa bihereye kuki? Kazibwa biturutse nuko ubonyemo wa wundi bishi bakagira bate nukuvuga mu mategeko utarahishurirwamwo. Nicyo bishatse kuvuga. Utarahishurirwamo uwo twishe tukabamba
ntabwo ushobora kugira gute. mu yandi magambo ubwo umininze ko kubeshwaho nayo yego bitavuze ngo ni ugukora ibyayo, gukora ibyayo, oya, ahubwo ni uguhishurirwa ibyayo. kubeshwaho nayo ni gute? Ngo amategeko umuntu yarimo neza, yego, dutanga urugero, uyakomeza azabeshwaho nayo. Dutanga urugero kuri Natanayeli yarazi amategeko, sibyo? Yego, akaba abizi ko Yesu agomba kuzavukira i Betelehemu, sibyo? Akaba abizi neza yuko umukiza azaza, akaba azi Yesaya 61 ko icyo gihe nikigera impumyi zizahumura. 61 avuga ngo gukiza ibisenzegeri, kubohora imbohe, kubwira impumyi ko zibuhumuka. Urumva yarakarinze prophecy, akarinze amategeko kwa akarinze ubuhanuzi bukubiye mu mategeko. Ko nituvuga amategeko niko bivuga amategeko, ntabwo ubuhanuzi buraba butakaye. Urabona nka Yesu aravuga ngo ntibyanditswe mu mategeko yanyu ngo muri Imana, nyamara ntabwo byanditswe muri Tora. Rya jambo riri muri Zaburi. Yego, niwumva ko na Zaburi yayise amategeko, of course ntiyajya n'akavuga ati byanditswe mu mategeko yanyu ngo akabakotinze kwa Yesaya. Yego, numva ko nimba avuze amategeko ni ya magarike yitwa the prophecy ivuga Yesu, isezerano rya kera ryose. Nituvuga amategeko urumva Mose, Ezekiel, iyo prophecy yose. None Natanayeli afite amategeko, sibyo? Arayakomeza aragenda mukwari, baravuga ati twamubonye ni Yesu w'i Nazareti. Ati mwarasaze, hari ikiza cyava i Nazareti mwebwe. ubwo Yesu yavuze ati jana nakubonaga kare, ati mbonye umwisirayeli udafite iki, udafite uburiganya. ati udafite uburiganya. kubera iki? mbonye uwabashije kugenda runono ubuhanuzi icyo buvuga, akagenda bureba avuga ati bugeze he. mbonye umuntu uvuze ibikubiye mu ki, mu buhanuzi nyakuri, ukubiye mu buhanuzi nyakuri, kuko mu buhanuzi niko byageraga gute, niko byari byanditse. Niyo mpamvu Yesu yavuze ati mbonye umwisirayeli udafite uburiganya. Uwo rero amategeko yaramufashe, urumva ko bwa buhanuzi yarakarinze nibwo bwamuhesheje guhura nande na Yesu. Imana iguha umugisha. N'uyu munsi umuntu wagenda utari yamenya Yesu, yego, atarayishurirwa ubutumwa, ataramenya gutsindishirizwa nawe, yego, urumva kumenya Yesu neza ubundi no kumva gutsindishirizwa, akaba agenda yitwararika neza kuri ya mategeko kari. Iyo prophecy niko yamusohoraho ngo akanwa ke kazazibwa. Yego, none nikamara kuzibwa atsindwe n'urubanza, amategeko abeshweho nayo gute abashe kumenya Yesu. Umuntu yacivinga ubuhanuzi bukubiye muri ya mategeko. yacivinga. Ntabwo aruva ko wenda ayo mategeko azamuhesha gukiranuka, ahubwo azamuhishurira uhesha kugira gute, gukiranuka. kuko ari naho wa mwanditsi wa wundi wari usoma ibyanditswe wabatijwe ya nkone ngo yari masoma umuzingo ngo ariko ntagira ate ngo ntabashe gusobanukirwa. niyo mpamvu urabona yari hasoma amategeko ariko habura iki, ngo uyasoma nta gusobanukirwa nta kintu azakuramo. ariko uyasoma abasha iyo yasobanukiwe usingira nde, usingira Kristo. sibyo bandi Yesu avuga ngo mwebwe ngo nimutizera Mose ibyo yavuze ngo muzanyizera mute. Yego, ari naho yego muri Yohana. Yego, ni ukuvuga ngo muri Yohana ibice 5 umurongo wa 42 aho ngaho hepfo aho ngaho. hanyuma rero mwene data mukundwa, twegera wenda no ku musozo kugira ngo wenda duhe umwanya n'abantu kugira ngo babone umwanya wo kubyuza no kugira ngo babisobanukirwe. dusoreza muri kino cyanditswe twegereza umusozo, umurongo wa 21 wo muri icyo gice cy'Abagalatiya, ngo mbese ubwo bibaye bityo amategeko arwanya amasezerano y'Imana, ngo ntibikabeho, ngo kuko iyaba harabayeho amategeko abasha kubeshaho abantu, gukiranuka kuba kwaraheshejwe nayo. ariko ibyanditswe bivuga yuko byose byakingiraniwe no gutwarwa n'ibyaha, ngo kugira ngo abizere bahabwe ibyasezeranijwe babiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. ngo icyakora uko kwizera kutaraza, twarindwaga tubohewe dutwarwa n'amategeko, dutegereje kwizera kwari kugiye guhishurwa. ubwo nibwo buryo amategeko yatubereye umushorera wo kutugeza kuri Kristo, ngo dutsindishirizwe no kwizera. ariko kwizera kwari kumaze kuza, ntitwaba tugitwarwa na wa mushorera. ni ukuvuga ngo as conclusion icyo turebamo ni iki, ni ukuvuga ngo uyakomeza azabeshwaho nayo. mu yandi magambo uyakomeza ati uhishurirwa
si uyakomeza nk'ukora ahubwo n'uyakomeza nk'uhishurirwa ikirimo uwo rero n'ubundi azasohora kuri kino cyanditswe ngo uyakomeza azabeshwaho nayo kubera iki kubera ko azamubera umushorera umugeza kuri nde kuko icyo amategeko arashushanya nde arashushanya Kristo nicyo ngicyo ikibazo rero kibaho hari ukuntu wari uvuze mu kanya navuga ati uravuga uti umuntu ufite ifoto hari igihe nimba nyirayo yaje agomba kuyikipinga kugira ngo ariko noneho dore ikibazo gishobora gutuma umuntu urutegereje aza ntumumenye ufite ifoto itariyo ikindi kintu cyashobora gutuma yikipinga hari icyo kimwe nibutse ikindi kintu cyatuma abantu bakomeza kuyikipinga ya foto nuko aba adafite kwizera umugabo we avuga ati igihe yazagenda abona nciye agiye nazasigarana ifoto y'iki ariko abana b'Imana turabahamagarira bo kuko bizeye kandi bizeye umugabo wabo bene data bakundwa iyo foto ntibayice kuko isezerano nuko umugabo yasize se na nyina kugira ngo azabane n'umugore w'iki akaramata Imana rero iduhana umugisha na bene data twari dusangiye ijambo ry'umwami kugira ngo bene data bakundwa duhishurirwe icyo umwami atubwira mu ijambo rye Imana rero ibagirire neza Imana ibaha umugisha ubutaha tuzakomeza dusangire n'iby'umwami azaba yaduhaye ariko twifuje kubasangiza iri jambo kugira ngo tumenye gukomeza aya mategeko nuko bitubeshaho nuko mu by'ukuri ari isezerano temple dagoge n'umushorera utugeza kuri Kristo kugira ngo noneho tubane n'umugabo wacu akaramata tukaba tutagitwarwa noneho n'ifoto ahubwo dutwarwa nawe kuko isezerano ari ukubana natwe akaramata Yesu abaho umugisha cyane amen.